Haleluya. Nicaye hasi Nicaye hasi ku birenge byawe, ndetse ibyo nitwararitse. Nitwararitse. Vuga Yesu, Vuga Yesu, menye icyo ugomba ko Ndi hano, Mwami wanje, Mana yanje, nta kindi nihutira uretse ibyawe, kuko ibyo ugomba ari byo ubuzima bwanje. Vuga Yesu, menye icyo ngomba ko. Oh haleluya! Vuga Yesu, menye icyo wifuzaho, icyo nkwifuzaho Kristo ni ukukuramya no kuguhimbaza no kuvuga imirimo yawe, Data. Oh, menye icyo ugomba ko. Haleluya. Ijambo ryawe, Ijambo ryawe, Data, niryo rinkiza. Oh, ijambo ryawe, Data, Igihe cyose uvuze, igihe cyose uvuze, ndaruhuka. Ndaruhuka iyo uvuze. Uwambereye Uwambereye wizigirwa. Oh, wambereye umwizigirwa, Yesu. Vuga Yesu, Vuga Yesu, menye menye icyo ugomba ko. Ndi Hano, Mwami wanje, Mana yanje, nta kindi nkeneye nihutira uretse ibyawe, uretse ibyawe, Data, kuko ibyo ugomba nibwo buzima. Oh haleluya, Yesu. Vuga. Vuga Yesu, menye icyo ugomba ko. Gihugu cyacu, Mwami, ishengero ryawe, Mwami, Vuga Yesu, ubuzima bwanje, Yesu, Vuga Yesu, hagati mu bagenzi banje, Mwami, Vuga Yesu, Yesu, mu gikorwa cyawe, Mwami, mu mutima wanje, Yesu, Vuga Yesu, menye icyo ngomba, Oh, menye icyo ngomba ko, menye icyo ngomba, menye icyo ushakaho, Yesu. Oh Yesu, menye icyo ushakaho. Shize ubugombe bwawe, Mwami. Oh, Data, menye icyo ushakaho. Data, menye icyo unyifuzaho. Data, menye icyo unkeneyeho, menye icyo nkwiriye gukora. Data, menye icyo ngomba gukora. Ndi hano, Data, ngo menye icyo ngomba gukora, menye icyo unyifuzaho. Nyemerera uyu mwanya, Data, nyemerera uyu mwanya w'umwanya w'ishimwe udashanzwe, nyemerera akagahe kawe, gahe keza. Iyaba nari mfite ibyo Ntacyo kuguha mfite, Data. Ese niki naguha kubera urukundo nkunda, Yesu? Kw'iby'igiciro byose, ifeza n'izahabu, kw'ibyo byose biri mu biganza byawe. Iyo nza kubigira, Nari kubiguhesha iki? Ibiganza Ibiganza byawe byuzuyemo amafuti. No mu minsi yashize nakoze icyaha gikomeye, ndakwicisha. Mbese urumva nkwiriye? Oh Data, so ndakwiriye. Nyuma yo Warongeye urazuka, ntiwazukana inzigo, uzukana imbabazi. Ngo nkwitegereze icwa n'isoni z'ibyo nakoze, urambwira uti: "Nshuti yanjye, humura." Ngo nkwitegereze Icwa n'isoni z'ibyo nakoze, urambwira uti: "Nshuti yanjye, humura." Oh. Data, nyuma yo gupfa warongeye urazuka, kandi wazukanye imbabazi nyinshi. Nyuma y'uko upfuye umaze kwitanga ku musaraba i Gorigota, wapfuye uzize ibicumuro n'ibyaha byacu, ni njye wakwicishije. Nakoze ibibi, aba ni wowe upfa. Sinzibagirwa ukuntu wakozwe n'isoni ku manywa bakwambitse ubusa. Sinzibagirwa Sinzibagirwa ukuntu wakozwe wakozwe n'isoni n'isoni ku manywa bakwambitse ubusa. Data, sinzibagirwa wa munsi wamanitswe. Se ninde wundi wari kwemera kwambika ubusa mu ruhame rwa benshi kandi ku bushake bwe? Ninde wari kwemera kumanikwa akajya ku musaraba? Ninde wari kwemera gupfira abantu? Abantu baragoye, abantu bararuhije, abantu ntibaha agaciro ibikwiriye. Ninde wundi wari kwitanga kubaha uwo mwana, akabaha ubuzima bwe, akabutanga? Ninde wari gutanga ubuzima bwe, ko wari wubashywe mu ijuru, ko mu ijuru baguhaga icyubahiro, ko mu ijuru bakuramburiraga amaboko, ko ibizima byahoraga byikubita imbere yawe, ko abakuru bahoraga bakuramya, ko abakuru 24 bari bakuzengurutse bakuramya, ko ibizima bine byakuramyaga? Ninde wari kwemera gusiga icyubahiro nk'icyo wari ufite, akaza mu isi, akaza gupfira umwana w'umuntu ugoye, akaza gupfira umwana w'umuntu akaza gupfira umwana w'umuntu wakoze ikibi? Ninde wari kwitanga akajya ku musaraba? Uyu musaraba w'isoni ninde wari kuwujyaho? Uyu musaraba ubabaje w'agahinda ninde wari kuwujyaho? Ninde wari kwemera gukubitwa za nkoni? Ninde wari kubyemera? Ariko wowe uremera, ubumbuye igitabo, umena ibimenyetso bigifatanije, uremera uraza kugira ngo udupfire. Ninde wundi wajyaga kwemera uwo mubabaro wose? Ninde wundi wajyaga kwemera ako gahinda kose? Ariko uritanga Kristo, nkuzamuriye icyubahiro, kuko nta kindi umutima wanjye waguha. Ese ni ifeza? Ese ni izahabu? Ko ibyo byose biri mu biganza byawe, ni iki twari kuguha? Ni iki twari kuguha ku mwana w'umuntu? Ni iki twari kuguha usibye impuhwe zawe n'imbabazi, usibye kamere yawe yakira urukundo gusa, usibye kamere yawe igira ubuntu gusa? Amasaha nk'aya, igihe nk'iki, igicuku nk'iki, ninde wundi wari kutugirira ibamba? Imbabazi z'abana b'abantu se ninde wari kugira impuhwe, ngo mu isi no mu ijuru habuze n'umwe wabumbura igitabo, ikuzimu ntawajyaga kuboneka? Ariko ijambo rirambwira ngo intare yo mu muryango wa Yuda, gishitsi cya Dawidi unesheje, niwe wabumbuye igitabo. Uyu mwanya twuzuye umunezero, uyu mwanya turagenda amahoro yuzuye, nta kindi tuyakesha. Tubikesha ko wagiye ku musaraba i Gorigota, tubikesha ko wamennye amaraso, tubikesha agakiza waduhaye. Imitima yacu iri imbere yawe, kororokeye imbere yawe. Iyi mitima yose Data iri imbere y'ubwiza bwawe, iyi mitima ya benshi iri imbere y'amaso yawe, iyi mitima y'abapapa, iyi mitima y'abasore, imitima y'abamama, imitima y'abakobwa, iyi mitima yose iri imbere yawe. Nta kindi twirata imbabazi zawe, nta kindi kitubeshejeho ni imbabazi zawe. Benshi ntibabifata nk'uko biri, ariko ntacyo kuguha bafite. Niki twaguha? Niki twaguha? Imitima ko ariyo akabaye ikunezeza, ko akabaye wishimira imitima yacu, ariko imitima yacu myinshi yuzuyemo amaganya, imitima yacu myinshi yuzuyemo agahinda. Ariko wowe imbabazi zawe zihoraho iteka ryose, utugirira impuhwe Data. Icyampa imitima yose igusonzeye, icyampa imitima yose ifite inzara n'inyota, icyampa imitima yose ikararama, icyampa imitima yose igahugukira kukuzamurira icyubahiro, icyampa imitima yose, icyampa imitima yose, iyi mitima yose, imitima yose ikuzura ishimwe. None se twaguha iki kindi? Ntacyo dufite, nta n'icyo twabona. Ese ninde wundi wari kwemera kujya ku musaraba? Ese ninde wundi wari kwemera kumena amaraso ye? Wambika ubusa mu ruhame, mu bushake bwe. Ninde wundi hari wibereye mu mutuzo, aho wari uri hari heza, ijuru ryose ryagusingizaga urudasha, ijuru ryose rikuramya, ijuru ryose ryarakuramyaga Data. Inkoni wakubiswe, inkoni wakubiswe, kubera urukundo nkunda Yesu, iby'igiciro byose, ifeza n'izahabu byose ni ibyawe, ibyo byose biri mu biganza byawe. Ese ni iki twabona cyo kuguha? Yoza kugira icyo ntakiguhesha iki? Ibi biganza byuzuyemo amafuti, ibi biganza byuzuyemo amafuti. Ese ho twagira icyo tuguha twakiguhesha iki? Kuri uwera, kukiranuka, ko nta cyaha ugira, ko nta ntenyo ugira, ko nta byaha bikurangwaho. Ariko isi twuzuyemo y'ibyaha tubamo tugendamo buri munsi. Iyo tugira ibyo tuguha byo twari kubiguhesha iki? N'imitima yuzuye amaganya, n'imitima yuzuye agahinda, n'imitima yuzuye ubwihebe, n'imitima yuzuye intimba, n'iminwa yuzuye amagambo, n'ibiganza byuzuye amafuti. Ni iki kindi twari kuguhesha iri shimwe turamutse turifite Data? Ariko imbabazi zawe, uravuga uti inshuti yanjye, uravuga uti mwana wanjye, uwo wita inshuti, uwo wita ibya, uwo wita uwo nguwo wita inshuti yawe magara, ibyakubabaje bikaza kugira ngo umwitangire, ibyakubabaje kugira ngo uze kumwitangira. Uwo nguwo wita inshuti niwe watumye ujya ku musaraba, uwo wita inshuti niwe watumye ubambwa. Icyampa abantu bakamenya agaciro k'aya maraso, icyampa abantu bakamenya agaciro k'uyu musaraba, icyampa abantu bakamenya agaciro k'inkoni wakubiswe, icyampa abantu bakamenya agaciro k'amacandwe waciwe, icyampa abantu bakamenya agaciro k'ikamba wambitswe mu mutwe, icyampa abantu bakibuka iminsi wabazwa, iminsi wamaze ubabazwa, icyampa abantu bakabiha agaciro. Ninde wundi wakonda, ninde wundi wagenda kure y'urukundo rwawe, ninde wajya kure y'imbabazi zawe? Ese ninde ko buri wese yakwibuka ineza wamugiriye, wenda akagarura umutima we? Erega imitima ya benshi irataraye, ariko nyuma yo gupfa warongeye urazuka, kandi wazukanye imbabazi nyinshi. Nta nzigo wazukanye, nta nzigo wazukanye. Abantu benshi turi imbere y'ubwiza bwawe, twamenye agaciro twahawe, twamenye ubuntu twagiriwe, twarisobanukiwe, twamenye neza ko urukundo wadukunze nta nyishyu twarutangaho, turimo turwicayemo, turarugendamo. Ibi byose ni wowe waduhamagaye, nta muntu waduhamagaye, ni wowe waduhamagaye. Abo wahamagaye ukabagirira impuhwe, ukabagirira ibambe, umva amasengesho yabo uyu mwanya, umva gutabaza no gusenga kwabo. Ariko uravuga ngo tugume dusenge kugeza umunsi uzaza, ngo dukomeze gusenga kugera imperuka. Haravuga ngo dukomeze dusenge, ntitugatuze mu gusenga, ngo ntitukareke gusenga. Erega ibyo wadusabye ntago bikomeye, umutwaro ntago uremereye, uyu mutwaro ntugoye, ntabwo uremereye. Ariko benshi bacitse intege, benshi baratenebutse, benshi bibagiwe iyi neza yawe. Ese ko benshi bibagiwe ineza yawe, ko benshi bibagiwe ineza yawe? Buri wese natekereze ku neza y'urukundo rw'Imana, buri wese natekereze ukuntu Imana yadukunze. Wowe turi gusengana uyu mwanya, tekereza ku neza y'Imana, tekereza ku rukundo Imana yagukunze. Twari kuvukira mu byaha tukabikuriramo, ntawe ari kubidukiza. Ninde ari kudukuraho umuvumo w'ibyaha? Ko tutari ubwoko, ko twari abanyamahanga, ko twari ingurukira, ko twari intabwa, ko twari ubwoko bwari buvumye, ubwoko Uwiteka atari yarishimiye. Ariko ngo aricara aravuga ngo urukundo numva mbakunze, ngiye kwemera kubacungura, ntago nabatsembaho, ntago nabatsemba, ntago nabatsemba, ngiye kubacungura. Ikora igikorwa cy'urukundo, irangije iritanga, iraza mu isi, yambara umubiri w'umuntu, yambara akamero k'umuntu, isiga ubwiza yari ifite mu ijuru. Umuririmbyi aravuga ngo usiga ubwiza wari ufite mu ijuru, uza mu isi, uza mu isi. Impamvu uyu munsi muri kwandavura ni uko mudatekereza urukundo rw'Imana. Uyu munsi bikubabaza n'ibigutera agahinda bikuvuna ni uko udaha agaciro urukundo rw'Imana. Ngo arangije araza mu isi aradupfira, yemera kujya ku musaraba w'isoni, baramujoga, baramutuka, baramucira, baramucira, baramwanga. Ariko akomeza umugambi we wo kuducungura, arawusohoza, hagera ku munsi wo kuzuka, arazuka, azukana imbabazi nyinshi, azukana impuhwe nyinshi. Ibuka, ibuka icyo gihe, ibuka icyo gihe, tekereza ku icyo gihe, tekereza ku icyo gihe, tekereza ku icyo gihe, maze wongere kumva urukundo yatugiriye, wumva urukundo yadukunze, wumva imbabazi yatweretse, wumva impuhwe yatweretse. Ufatanye nanjye umwanya w'ishimwe. Aha aya masaha ageze, ufatanye nanjye umwanya w'ishimwe. Data, uratwemereye, uratwemereye uyu mwanya ngo tuzamure ishimwe riri mu mitima yacu. Turakwinginze, umva gusenga kwacu, umva kwinginga kwacu. Nta yindi nzara n'inyota dufite, imitima yacu irahagizwa n'amashimwe, imitima yacu irahagizwa no kwibuka imirimo yawe. Iyi ni neza yawe Data. Tuzamuye ishimwe, tuzamuye ishimwe ryawe, tuzamuye ishimwe ryawe. Turagushimye Data, turagushimye ko uri umubyeyi. Urangije gupfa urazuka, uzukana imbabazi nyinshi, ugiye gusubira mu ijuru uravuga uti ntago nabasiga nk'imfubyi bana banjye. Niko wateruye amagambo uravuga uti ntago mbasize nk'imfubyi, ahubwo ndagiye kubategurira aho muzaba, aho nzaba niho muzaba, aho nzicara niho muzicara, sinzanga umuzabibu mutaraza, ariko ubwo ngiye kubategurira aho muzaba nanjye ariho nzaba, nzagaruka mbajyane aho nzaba niho muzaba. Kandi ngo ubwo ngiye simbasize nk'imfubyi. Yumva urwo rukundo rwose, nk'ubasigiye umwuka wera, uravuga uti ubwo ngiye mbasigiye umwuka wera, mbasigiye umujyanama, ubwo ngiye nkabohereza umujyanama, azabana namwe, azabigisha, Hazabatsindira kamere. Iyi kamere yananiranye, Mwuka w'Imana ari hafi kuri twe kuyitsinda. Mwuka w'Imana niwe ubasha kudutsindira kamere, niwe ubasha gutsinda ibyananiranye muri twe. Birakwiriye ko twemerera Mwuka w'Imana. Ni umufasha twakiriye. Uyu mufasha naza, namara kugera muri wowe, azakwigisha, azakuyobora, azakugira inama, azatsinda ibyananiranye kuri wowe, azatsinda ibyananiranye kuri wowe. Uyu mujyanama naza niwe uzashobora byose. Uyu mujyanama naza niwe uzatsinda byose byakwizingiyeho, niwe uzagushoboresha gukiranuka. Mujyanama naza, uyu mujyanama naza, uyu mujyanama naza, uyu mujyanama naza. Urusha ngo mbiguhe, kubera urukundo nkunda Yesu, iby'igiciro byose, feza n'izahabu, ibyo byose biri mu biganza byawe. Iyo nza kubigira nari kubiguhesha iki? Ibiganza byanjye byuzuyemo amafuti, no mu minsi yashize nakoze icyaha gikomeye, ndakwicisha ese urumva nkwiriye. Nyuma yo gupfa warongeye urazuka, ntiwazuka n'inzigo, uzuka n'imbabazi. Ngo mwitegereze nicwa n'isoni z'ibyo nakoze, urambwira uti nshuti yanjye humura. Data ngo nkwitegereze nicwa n'isoni z'ibyo nakoze, ariko urambwira uti mwana wanjye humura. Nibutse imbabazi zawe, nibutse uko wagiye ku musaraba i Gorigota, nibutse kugira neza kwawe. Uyu mwanya nzamuye icyubahiro cyawe Data, uragikwiriye, kuko mu isi yose nta wundi uhwanye nawe, mu isi yose ntawe uhwanye nawe, ntawe ari kuboneka mu isi wo kuducungura, mu ijuru ntawe ari uhari. Ariko icyampa imitima yose uyu mwanya ikazirikana ineza yawe, icyampa imitima yose ikazirikana ineza yawe, ikibuka kugira neza kwawe, ikibuka urukundo wadukunze, ikibuka imbabazi watugiriye. Data, ni iki twaguha? Ni iki twaguha? Ni iki twaguha ko ntacyo dufite? Ese twakigiraho? Twakiguhesha iki? Twakiguhesha iki ko ibiganza byacu byanduye? Ese iyo nza kubigiraho nari kubiguhesha iki? Ku ibiganza byanjye byuzuyemo amafuti, no mu minsi yashize ubu twakoze amafuti. Ese ni iki? Ndakwicisha, mbese urumva nkwiriye. Nyuma yo gupfa warongeye urazuka, ntiwazuka n'inzigo, uzuka n'imbabazi. Ngo nkwitegereze nicwa n'isoni z'ibyo nakoze, urambwira uti nshuti yanjye humura. Ngo nkwitegereze nicwa n'isoni z'ibyo nakoze, urambwira uti nshuti yanjye humura. Oh, haleluya. Data, ninjye wakwicishije, ariko uyu mwanya ndi imbere y'ubwiza bwawe, kubw'imbabazi n'urukundo rwawe nibutse ineza yawe wakwicishije. Nakoze ibibi, aba ni wowe upfa, sinzibagirwa ukuntu wakozwe n'isoni, ku manywa bakwambitse ubusa. Oh, Data, sinzibagirwa ukuntu wakozwe n'isoni Data. Kandi hari ku manywa, ndetse bakwambitse ubusa. Data, iyi neza tugiriwe twibutse imirimo yawe. Data, ninde wundi wari kwemera kwambika ubusa nyuma y'uko uduhaye ubugingo, nyuma y'uko wemeye kuduha ubugingo, Data, nyuma y'uko wemeye kwitanga ku musaraba i Gorigota ukamena amaraso, waturindiye mu isi y'ibibazo, uturindira muri iyi si igoye? Ijambo ryawe rikambwira ngo ukiri uruvata narakubonye, ukigaragura mu ivata nkukuramo ndagukuza. Aho ngaho niho wadukuye, aho ngaho niho waduteruye. Turi mu isi itugora, nta kindi twabonye cyo kwirata, ni urukundo rwawe, Data, ni urukundo rwawe. Abatari bafite ubuzima wabahaye ubuzima, abari babuze ubuzima wabahaye ubuzima, abari babuze amamenero wabahaye aho bamenera, abari babuze ubuturo wabahaye ubuturo. Data, uyu mwanya turagushima. Nyuma yo kumena amaraso ukajya ku musaraba i Gorigota, ntago wabonye ko bihagije. Wagaragaje urukundo rwawe, wagaragaje ineza yawe, wagaragaje kugira neza kwawe. Abari imfubyi wabahaye imiryango. Urukundo niyo kamere yawe. Wuzuye ibambe n'urukundo, ineza yawe ntigira iherezo. Mu biganza byawe havamo ibyiza gusa, ineza yawe ntigira iherezo. Data, mu biganza byawe havamo ineza gusa. Ese ninde utavuga kugira neza kwawe? Ku munsi tubona ineza yawe, ku munsi tubona kugira neza kwawe. Uduhaza kugira neza kwawe, uduhaza ubuntu bwinshi busaga. Ushimwe Data, turagushimye. Nkuzamura icyubahiro Data, uzamura icyubahiro, uzamura icyubahiro, nkuzamura icyubahiro. Iyi miryango warayireze urayikuza, ntiyari ifite kivugira, ntiyari ifite kirengera, ntawe ari kuyivugira, ntawe ari kuyitaho umwanya. Nawe yari afite ibimubabaje, nawe yari afite ibimugoye, nawe yari afite ibimuri ku mutwe, nawe yari afite ibiri ku mugongo we. Ntiyajyaga guheka aba bana bose ngo abakuze, ariko urangije uritanga, ubashyira ku mugongo wawe, uraduheka ku mugongo, utubeshaho, uradukuza, udukiza inzara, udukiza uburwayi. Warakoze, aka gakiza watanze kakijije ubugingo, gakiza n'imibiri, gatanga ubuzima. Data, ni ineza yawe yose turimo, ni urukundo rwawe turimo, ni ukugira neza kwawe. Data, nubwo byinshi bitugora, bikatubabaza, bikaturusha, ariko hari umunsi bizaba bitakitugora. Turi mu isi, turi mu isi, turi mu isi. Waremeye Data, uraza uratureberera. Niwe umenya iby'imitima yacu yifuza, niwe umenya ibyo dusonzeye, ni wowe umenya iby'imitima irarikira. Warangiza ukamenya ibidukwiriye, ukaduha ibifite umumaro, ukaturebera ibifite umumaro, akaribyo uduha Data. Ineza yawe ntigira iherezo, mu biganza byawe havamo ibyiza gusa, ineza yawe ntigira iherezo. Wuzuye ibambe n'urukundo, ineza yawe ntigira iherezo. Mu biganza byawe havamo ibyiza gusa, ineza yawe ntigira iherezo. Data, warambuye ibiganza byawe turarya. Data warambuye ibiganza byawe turambara. Data warambuye ibiganza byawe tubaho. Data warambuye ibiganza byawe ubuzima bwacu bugenda neza. Data warambuye ibiganza ibyari byatwizingiyeho byose bituvaho. Data warambuye ibiganza abantu baraseka. Data warambuye ibiganza imitima ishiramo umubabaro. Data warambuye ibiganza turahakira. Imitima yacu iranezerewe, imitima yacu iguwe neza, imitima yacu irazamura icyubahiro cyawe. Ese ni iki kindi cyari kuduhumuriza? Nta cyari kuduhumuriza, ko ibyo duhura nabyo biratugora, biratuvuna, biraturusha. Indwara ducamo ntizituma duhumeka, ubukene abantu bacamo ntibutuma bahumeka, ubushomeri abantu barimo bubabujije guhumeka. Imibereho igoye itumye abantu badahumeka, agahinda abantu bari gucamo gatumye badahumeka. Aka gahinda nta handi bagakomora. Benshi bararira ngo babyaye nabi, kandi ntabwo babyaye nabi. Abandi bararira ngo bashatse nabi, kandi ntabwo bashatse nabi. Abandi bararira ngo bavukiye habi, kandi ntabwo bavukiye habi. Abandi bafite umubabaro w'aho bakorera ngo bakora akazi kabi. Oya, ntabwo ari akazi kabi. Abandi uyu munsi barababazwa n'imibereho, barimo barituka, baravuma iminsi bavutseho, baravuma aho bavukiye, baravuma abababyaye, kandi si cyo kibazo. Iyi si yatangiranye n'umubabaro. Kuva shitani yamanukiriye isi, yakiriye umubabaro, yakiriye kuruha, yakiriye ibibazo. Ese ninde wanezerewe mu isi? Mu isi ntawe unezerewe, mu isi ntawe unezerewe. N'utunze amafaranga menshi ararira, afite ibimuvunnye, afite ibimugoye, kubyishyura ntago byakunda. Yaba yishyura akanezererwa, yari kugenda kuvidura banki akishyura akuzura umunezero, ariko ntago byakunda kuko ntago yakwishyura umunezero. Ni wowe wenyine utanga amahoro yo mu mutima, ni wowe tanga umunezero. None si yataba wowe twagakurayo umunezero. Nta kindi kiduhaye kwishima, nta kindi kiduhaye kugubwa neza. Turi mu isi turababara, turi mu isi turavunika, turi mu isi turushwa nayo, ariko utubwira ijambo ryiza, utubwira ijambo ryiza ngo ubwo ugiye uzagaruka, ngo ubwo ugiye uzagaruka, ngo ubwo ugiye uzagaruka, kandi ubwo uzagaruka uzaza kutujyana. Twihanganire mu isi bene data, twihanganire mu isi ibibazo, twihanganire mu isi igoye, dukomeze kuyiringira. Iyi Mana yavuganye natwe tuyigirire icyizere, yatubwiye ubugingo buhoraho izabuduha, izabuduha, kuko yaduhaye umwana wayo ngo adupfire. Iyo itubonyeho amaraso itubonaho gukiranuka, iyo itubonyeho amaraso yayo itubonaho gukiranuka. Nta kindi cyari kutugirira neza, niki cyari kutuvugira. Amaraso niyo atuvugira, amaraso niyo abasha kutuvugira, aya maraso niyo atuvugira. Iyo ataba amaraso niki cyari kutuvugira? Ntacyo. Ntabwo ari umuryango wawe ari kukuvugira, ntabwo ari bene wanyu bakomeye, ntabwo ari imiryango yawe ikomeye, si ababyeyi bawe bakomeye, ntabwo ari abana bawe. None se ntibakuvurira ahantu hose ntibyanze, ntibafite amafaranga, usibye aya maraso. Genda umukristo. Turasana n'ibyaha mu ntambara, turasana n'ibyaha. Oh, usibye Umwami Yesu ko ari we mugaba w'urugamba, niwe wenyine ubasha kudukiza urugamba turiho. Turasana n'ibyaha. Kugira ngo urye ngo uratarabutse, ugahura n'ibyaha biri imbere biguteze, wategereza kubinesha bikakunanira. Oh! Ariko dufite umugaba utugaba imbere, ni Kristo. Turabimukira, turabimukira. Iyi si ntabwo ari iwacu, iyi si ntabwo ari iwacu. Ibyino mu isi we ndabihinyuye, ndabihinyuye. Sigaye nifuza ibyo mu ijuru, mfite umutima wifuza ibyo mu ijuru. Oh! Gakondo yanjye, gakondo yanjye iri mu ijuru, nicyo kinezeza. Nta nzara ibayo, nta n'imiruho ibayo. Abaho bose, abaho bose baguwe neza. Oh, gakondo yacu iri mu ijuru ku Mana yacu. Nta nzara ibayo, nta n'imiruho, abaho bose baguwe neza. Nta nzara ibayo, nta n'imiruho, abaho bose baguwe neza. Mwene Data, umutima urambwira ngo nkubwire ngo humura. Umutima wanjye uri kumbwira ngo nkubwire ngo humura. Umwuka uri muri njye urambwira ngo nkubwire ngo humura. Ndumva mpamanya n'umwuka kukubwira ngo humura. Nubwo iyi si kubabaza, nubwo iyi si kurusha, nubwo iyi si kugora, umuririmbyi yaravuze ngo njye ni umukristo, nzahora ndiwe. Naho naterwa n'ibyago, hagwa no ku rugamba, mfite umugaba, ni Umwami Yesu. Ibyo byahura nabyo bikugora, ukomeza urwana intambara nziza yo gukiranuka. Aya maraso niyo yonyine akubara nk'umukiranutsi. Hatabaye amaraso, ni iki cyakubona ko ukiranutse? Ibyino mu isi ndabihinyuye, ibyino mu isi ndabihinyuye. Nsigaye nifuza ibyo mu ijuru. Ibyino mu isi ubihinyure, ufatanye nanjye kwifuza ibyo mu ijuru. Umenye ko tuzagira ibyishimo tugezeyo. Inzara dufite niyo kujya iwacu, umubabaro dufite n'uwo kujya iki, n'uwo gusiga iby'isi bitubabaza tukajya iwacu. Uyu mubabaro ni uw'akanya gato, mwene Data. Iyi si turayisiga, iyi si tugora turayisiga, iyi si turayisiga. Umwanditsi arandika ngo dore isi irashirana no kwifuza kwayo, ngo isi izaboneshwa ishyano n'ibigusha abantu byayo. Nubwo hari ibikugusha, bwira umutima wawe uhumure, umutima wawe uhumure, ubwira ibikugusha ngo wabingusha we, urabona ishyano n'isi yawe. Isi irabona ishyano no kwifuza kwayo, ariko komeza ukiranuke. Oh, haleluya. Genda umukristo, nzahora niwe mu bintu byose ngeze kugupfa. Genda umukristo, mpora mbihamya, nawe igihugu cyose cyanseka. Genda umukristo, umukristo mu mutima, ugaragaza urukundo ukunda Kristo wagupfiriye. Icyatumye apfa yazize Genda umukristo, Genda umukristo, umva ubwo buntu nagiriwe, narakijijwe kubwo buntu. Irate ko wakuwe mu byaha, erega watsinze ibyaha. Aya maraso yonyine yatumye utsinda ibyaha. Nubwo uri ku rugamba ukomeza kurwana, ariko uri umutsinzi, uri umuneshi no kurushaho, uri umunyembaraga no kurushaho, uri umunyembaraga no kurushaho. Ariko menya ko ufite umugaba, uyu mugaba ni we ukubanziriza imbere, uwo ni Kristo, uwo ni Kristo. Yagendagenze mu isi, yayimazemo imyaka myinshi, yamazemo imyaka irenga 30 mu isi, arahazi aho ngaho ubabariye. Ngo ndabizi ahuba, ngo ahuba aho ngaho ku ntebe y'ubwami bwa Shitani, ngo aho ndahazi, ngo nzi ahuba. Oh, ni umunezero mwinshi ko Kristo azi aho tuba. Ariko ni iki kindi cyari kuguha umunezero ko ufite uburwayi bwakwizingiye? Ni iki kindi cyari kuguha umunezero ko uwo mwashakanye yakwimye umunezero? Ni iki kindi cyari kuguha umunezero ko abana ababyeyi bawukwimye? Ni iki kiye cyari kuguha umunezero ko ababyeyi ntawo baguha? Ese ni iki cyari kuguha umunezero kindi ko bosi wawe ntawe yaguhaye? Ni iki cyari kuguha umunezero kindi ko urubyaro rwakubabaje? Ni iki cyari kuguha umunezero ko wavukiye habi? Ni iki kindi cyari kuguha umunezero ko wisanze aho utifuje kuba? Ese ni iki kindi cyari kuguha umunezero ko n'amafaranga uyaririramo? Ni iki cyari kuguha umunezero? Ntacyo. Iminsi turi mu isi irabaze, ni mike, ni mike, ni mike. Ni iki cyari kukunezeza mu isi? Ni iki cyari kukunezeza mu isi? Ni iki kindi cyari kukunezeza? Ariko mva igihumuriza umutima wawe, hari ikintu gihumuriza umutima wawe, hari ikintu numva nshaka kukubwira ko cyari gikwiye guhumuriza umutima wawe. Gakondo yawe yonyine niyo iguha umunezero, aho ujya aho ngaho, aho mu ijuru ku Mana yacu nta nzara ibayo, nta n'imiruho ibayo, abaho bose mwene data. Oh haleluya, fatanya nanjye kumva ko abaho baguwe neza. Njye ni umukristo, gakondo yanjye iri mu ijuru ku Mana yacu, nta nzara ibayo, nta n'imiruho, abaho bose baguwe neza. Umukristo, icyo ni ikintu gihumuriza umutima wawe. Umva igihumuriza umutima wawe, umva ikikwibagiza inzara, ibyago, ubupfusha, kutabyara, umva ikintu kiguhumuriza. Ukuri kose, maze nitumara gutumirwa tuje mu rupfu, tuzagira ibyishimo bitavugwa, bitavugwa, nzabona ihirwe ngiye mu ijuru. Ndi umukristo uko ndi kose, maze ninumirwa ngiye gupfa, nzagira ibyishimo bitavugwa. Umva nkubwize ukuri, umva nkubwize ukuri mwene data, umva wafatanyije nanjye muri uyu mwanya wo gusenga, umva wowe uri kumwe nanjye muri uyu mwanya, umva wowe uri kumwe nanjye muri aka kanya, emerera umutima wawe ubwire data uti data, nta kindi na kimwe cyari guhumuriza umutima wanjye, aho navuye mpunga ibibaho nagiye narabisanze, ni iki cyari guhumuriza umutima wanjye? Iyo atabaho ndi kujya, iyo ataba gakondo iri ku Mana data, iyo ataba gakondo wanteguriye, niki cyari kumpumuriza? Tekereza akanya gato. Ese ntiwibuka wa wundi mwari muturanye? Ntiyari umukire, ntiyari atunze, ntiyari atunganiwe, ese ntiyari aguwe neza? None se iminsi ntiyamushikiye? Ubu ngubu ari hehe? Ubu ari he? Ubu ari he? None uhumurijwe n'iki? Ese uhumurijwe n'uko ufite akazi keza? Uhumurijwe n'uko ufite urugo rwiza? Uhumurijwe n'uko ufite urubyaro rwiza? Uhumurijwe nuko ufite ababyeyi beza? Uhumurijwe se nuko ufite amafaranga? Uhumurijwe nuko ufite inzu nziza se? Oya, oya, ibyo ntabwo ari ibihumuriza mu isi. Ibyo ntabwo ari ibihumuriza mu isi. Umunezero wo mu isi tuwubamo akanya gato. Niba Imana iduhaye agahe kacu ko kubamo, reka tuwubemo tunezerewe, ariko twibuke gakondo yacu aho tujya. Ntabwo amasengesho yacu ari amaganya, ni umunezero. Iyo twibutse imirimo y'Imana, ibyo yakoze ku buzima bwacu, turushaho kunezererwa. Biba akarusho dutekereje ko yaduhaye ubugingo buhoraho. Iyo twibutse gakondo tuzabamo, iyo twibutse ururembo tuzaturamo, ikinanije abantu, ikisha abantu, ikigoye abantu, nuko badaha agaciro k'aho bajya. Ariko umuririmbyi arangije araririmba ngo ibyino mu isi ngo nabizinutswe. Uyu muririmbyi yari ageze ahantu hakomeye, yari abonye aho isi yose yamuvuyeho, yari abonye ahantu ababyeyi be bamutaye, yari abonye aho bageze kumwambika ubusa. Arangije yuzura ibyishimo, yuzura umunezero. Ibuka Sitefano bamutera amabuye, aravuga ati mbonye Imana n'umwana wayo. Ntabwo yari mu isi, iby'isi yari yabizinutswe, yari yabihaze, yari yahaze umuceri n'ibishyimbo turya, yari yahaze ibyiza twambara, yari yahaze ahantu heza dusohokera, yari yahaze ahantu heza tubyinira, yari yahaze ibyo turya, yari yahaze imodoka nziza tugendamo, yari yahaze aho dutuye heza, yari yabihaze, yabizinutswe. Aravuga ati mbonye Imana n'umwana wayo. Bamutera amabuye, aravuga ati mbonye aho ntashye ko ari heza. Bene ibyo byiringiro ntibikoze isoni, ibyo byiringiro ntibikoze isoni, kuko uba wamaramaje, uba wamaramaje, uba wamaramaje mwene data, uba wamaramaje mushiki, uba wamaramaje mubyeyi, uba wamaramaje musore, mugabo, uba wamaramaje mukobwa, uba wamaramaje, uba wamaramaje. Bene ibyo byiringiro ntago bikoze isoni. Hari ahandi uba wiringiye kwinjira, icyamukumva ko hari ahandi tujya kandi ari heza, ari heza. Iyo mibabaro uhura nayo wayisuzugura, ibyo bibazo uhura nabyo wabisuzugura, ibyo bikubabaza n'abagutuka wabasuzugura, ibyo byose birimo biragukiniraho wabisuzugura, ibyo byose birimo birakwiruka inyuma wabisuzugura. None ninde wo kukwishyurira iryo deni ko bagiye guteza cyamunara kandi kugeze ku muryango? Ninde waguhumuriza kandi cyamunara iri gukomanga? Ninde waguhumuriza kandi banki igeze iwawe? Ninde waguhumuriza kandi mesaje zibaye nyinshi bakubwira ko bazaza ejo? Ninde waguhumuriza kandi iryo deni nta hantu ufite kuryishyura urikura? None se n'umukuraho ibyiringiro, ninde wundi wo kwiringirwa? Ninde wundi wagutabara? Ariko nubwo byose bikubabaza, bibwire ngo hari aho njya, hari aho njya. Ibyino mu isi ndabihinyuye, nsigaye nifuza ibyo mu ijuru. Ibyino mu isi ndabihinyuye, nsigaye nifuza ibyo mu ijuru. None se kubanye n'abakomeye, kuri kumwe n'abakomeye by'akanya gato, kwari iby'agahe gato, kwari iby'agahe gato. Ese aho ujya, ese aho ujya, tekereza aho ujya, ni hehe? Ni hehe? Ni gakondo iri mu ijuru, ahataba inzara, ahataba uburwayi. Bwira iyo nzara ngo nubwo undya ukambabaza, nubwo iyo nzara ikurya, inzara yaraturiye ariko data aratugaburira. Iyo nzara ikurya yibwire ngo ni iminsi mikeya, aho njya kwa data nta nzara ibayo, kandi iminsi yo mu isi ni mikeya. Njyewe ukubwira ibi nzagenda ejo, Wowe wumva iba uzagenda ejo, ese aho ujya ni he? Menya aho ujya, menya aho ujya. Nezezwa n'ibyo ufite, nibitakunyura ukumva ushaka ibindi ubiharanire. Hari kuvuga uti nubwo ari imihati imvuna yo mu isi, hari aho njya, hari aho njya, ni kwa data. Oh, hari aho njya. Genda umukristo ndumwimukira, uri umwimukira. Ibyino mu isi binyure, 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 ibyo mu isi binyure. Gakondo yacu iri mu ijuru ku Mana yacu, nta nzara ibayo nta n'imiruho, abaho bose baguwe neza. Gakondo iri mu ijuru ku Mana yacu, nta nzara ibayo, nta mibabaro ibayo, nta miruho ibayo, nta bitwangiza mu mutwe bibayo. None se nawe urabizi, ushize mu mutwe abakwandikira bagushaka bagutesha umutwe ni benshi, abakwandikira bakwishyuza, abakwandikira bagusuhuza, ibyo byose bigiye mu mutwe wawe, abakwishyuza amadeni, abakwandikira bakubwira ibibazo byo mu muryango, abana bakwandikira bakubwira ibibazo bafite, abakwandikira bagutwerereza, abakwandikira baguhamagara ngo uze ubarebe. We ntubizi, we ntubizi. Abakwishyuza ibishingwe, abakwishyuza ibiki, ibintu byose bipakiye mu mutwe wawe, ninde waguhumuriza? Imisoro singana gutyo, ninde waguhumuriza? Ninde waguhumuriza? Ninde wo kuguhumuriza? Kukwiye guhumurizwa n'ururembo ujyamo, kukwiye guhumurizwa na gakondo wumva ujyamo. Ni iki kindi cyaguhumuriza ko bikubanye byinshi mu mutwe, ku mutwe wawe wuzuye byinshi, nawe ibyo utekereza ni byinshi, ibyo abandi bakubwira ni byinshi, ibyo abantu bagusaba ni byinshi, ibyo ugomba gutanga ni byinshi, ni byinshi, ni byinshi, ni byinshi. Abagushaka ni benshi. None se kubuze n'umwanya nawe ubwawe wiyitaho, ikiguhumuriza ni iki? Bene data, turi gusenga n'uyu mwanya, amasengesho yawe uyu mwanya uri gusenga, ubwire papa uti papa, namenye neza ko uri umubyeyi, namenye ko uri mwiza muri byose, namenye ko ukiranuka. Niba wumva ushaka kwegerana n'Imana ngo ugirane ubusabane n'Imana, yishimira imirimo yashize, yibwira uti cya gihe narakubonye, cya gihe nabonye ineza yawe, cya gihe nabonye ungaburira nari nshonje, cya gihe nabonye unyambika nari nambaye ubusa, cya gihe nabonye umburanira, none se sinabonye urubanza, none se abantu ntibari gutsindwa mu manza kandi bafite ukuri, none se wagize ngo ninde waguhumuriza? Nta waguhumuriza, nta waguhumuriza. Byose ubikore mu gukiranuka, naho byagenda hari aho tujya. Ariko hari umucamanza utabera, uwo nguwo wimutura amaganya. None se amaganya? Oya, banza ushime, banza umuguti byandi warabikoze, narabibonye, nibimvuna mu mutima n'amaganya yanjye urayazi, ariko nje imbere yawe ngarutse gushima, ngarutse imbere yanjye gushima. Nta mubabaro wo kuntandukanya n'urukundo wanyeretse, nta rubanza rwo kuntandukanya n'urukundo wanyeretse, nta bundi bucamanza buhagarara mu kuri nk'ubwawe. Umwana w'umuntu yakwibeshya ariko we ntiwibeshya. Umburanire, umburanire n'abamburanya, unsindira abampagurukiye. Kuko menye neza ko aho njya ari heza. Ibinyitambika menye neza ko mu ntambara zose ndwana umugabo afite ni wowe, kandi ntujya utsindwa Data, ntujya utsindwa, nicyo cyiza cyawe. Komeza umwiringire, komeza umwiringire. Nyemerere umwanya dusengane n'abantu bafite imanza. Ndumva umutima mpata gusengana n'abantu bafite imanza. Reka ibyawe uyu mwanya nonaha, sengera abantu bafite imanza. Niba nawe urufite, senga muri rusange, usengera abantu bafite imanza. Data, ninde waburanira aba bantu? Uyu mumama ko yarushye, uyu mupapa ko agowe, uyu se ko atagira umuvugira, ko atagira shinge na rugero, ninde umuburanira? Ko ari wowe wenyine uzi ukuri kuri mu mutima. Waramburaniye ndabibona, uhagararana nanjye ndabibona, nta wari uhari, nta mwana w'umuntu wari uhari, uwo nari niringiye ni wari unshize mu rubanza. Urya munsi wahagararanye nanjye, niwo mwanya wo guhagarara n'uyu mumama. Erega n'umupfakazi ninde wamuvugira se? Ku mugabo we nta, ni wowe, rega ni wowe wabivuze ngo uri umugabo w'abapfakazi. Turakwishyuza amagambo wivugiye. Hagararana nawe mu rubanza, muburanire, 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 umutsindire. Uyu mugabo yabuze uwamuhagararira, nta mwavoka afite, nta wundi ufite ukuri, ni wowe uzi ukuri kuri mu mutima kose, ko ni wowe urondoye imitima ukayimenya. Hatabaye imitima, ibimenyetso biragaragara ko yatsinzwe. Ariko se niko kuri ma, niko kuri mubyeyi, niko kuri papa, ni wowe uzi ukuri kose kuri mu mutima. Hagararana n'uyu muntu uri mu rubanza, ngo ukwishikamijeho ntazakorwa n'isoni, ukwiringiye ntazamwaramwara. Ntago tuvuye mu masezerano, baburanire, baburanire, baburanire mu rubanza. Urabizi ko bari kumuhuguza ibye, ariko se ninde wamuvuganira? Muhagarare iruhande, muvuganire. Dore dosiye barazubitse, bazitesheje agaciro, ariko nta wundi muntu wo kumuvuganira, ni wowe wenyine. N'abatubwiye kudusengera batwatse ikiguzi ngo tubahe ikiguzi, ariko wowe nta kiguzi watwatse, watugiriye ibambe. Data, ni wowe twishikamijeho, ni wowe duhungiyeho, ni wowe duhanze amaso. Tumanitse amaboko imbere yawe, tumanitse amaboko imbere yawe. Abana abantu baradutsinze, bafite ibimenyetso byabo bifatika, ariko uzi ukuri ni wowe wenyine. Garagaza ukuri kugira ngo utsinde ibiturenganya. Bantu muri mu rubanza, bantu mufite imanza, mumenye neza ko Data wenyine ariwe ufite ukuri. Wowe niyo ugaragaje ukuri kwawe ntibakwemera, ariko Data wenyine niwe wenyine ufite ukuri kw'ibintu byose. Azakuburanira, azahagararana nawe, azahagararana nawe, naho abantu batabyemera azahagararana nawe, azahagararana nawe, azahagararana nawe. Humura, tuza umutima, ibyo byose bikubabaza bizarangira. Ubu urimo araguhuguza, iminsi yirabaze, ni mike, ni mike, ni mike, abandi bazabirya, ni mike. Amenya ubwenge, yamenya kubara iminsi ye, akareka kwiteranya. Gira umutima ukomeye, gira umutima ukomeye, ugenda ukomeye, ugenda ukomeye, kandi Imana izagushigikira. Akoze papa, akoze kuri umubyeyi, akoze kugira imbabazi nyinshi, icyubahiro kibi cyawe. Hagarane nabo, hagarane n'abari mu manza, hagarane nabo abafite cyamunara, uhagarane nabo. Nta wundi Erega bafashe amafaranga bazi ko bazishyura. Erega iyi si ntago yabikunze, ntago yabyemeye, byagenze nabi. None se ninde wabahumuriza? Ninde wahagana nabo? Ntuzi agaciro k'iyi nzu, None se ntubona agaciro bagiye kubitangaho? None se nibyo bikwiriye? Nibyo bikwiriye? Nibyo bikwiriye? None nibyo bikwiriye? Nibyo bikwiriye? Data, ni wowe uzi ibikwiriye. Ibikwiriye ubiduhera ubuntu, nta kiguzi. Abadusengera batwatse ikiguzi, abadusabira batwatse ikiguzi, ariko wowe nta kiguzi watwatse. Imbabazi zawe ni kamere yawe, urukundo rwawe ni kamere yawe, ubuntu bwawe ni kamere yawe. Data, turakwiyambaje kuko ari wowe mubyeyi dufite, ni wowe tuburanira. Urakoze, urakoze papa. Icyubahiro kibi cyawe, icyubahiro kibi cyawe, kandi twakiriye amashimwe, twakiriye amashimwe. Urakoze. Mwuka aramata ngo dusengere abantu batabyara, abantu mutabyara aho muri, abantu mushaka urubyaro, abantu mukeneye urubyaro, mudafite urubyaro. Witekereze inzira bizacamo, witekereze uzagusengera kugira ngo bikunde, wikwiringira uzakurambikaho ibiganza ngo bikunde. Hari isaha Imana yagenye ku buzima bwawe. Mwuka aramata kukubwira ngo hari igihe cyawe, ngo hari igihe cyawe, hari igihe cyawe. Nk'uko igihe cya Sara cyasohoye, nawe hari igihe cyawe. Witanga ikiguzi kugira ngo bikunde. Umwuka arambwira ngo nkubuze gutanga ikiguzi. Nta kiguzi kugira ngo ubyare. Runaka yatanze iki? Ugusengera we yatanze ikihe kiguzi? Ntabwo impano y'Imana igurwa amafaranga. Uyu ni umugisha w'Imana itanga, ikawushyira mu nda yawe, ikawushyira mu nda yawe. Kandi twabonye benshi batashye batabyaye, barataha bagenda banezerewe, bagenda bashima. Ntabwo bagiye batuka Imana, ntabwo bagiye bayirakariye, ntabwo bayirakariye, kuko aho tujya ni heza, aho tujya ni heza, aho tujya ni heza, aho tujya ni heza, aho tujya ni heza. Iringire ko igihe kizagera Imana ikaguha umugisha w'umwana wo mu nda yawe, Imana ikaguha umugisha n'uwo mwashakanye. Wimubwira nabi, wimurakarira, wihindura ubuzima bw'urugo kubera ko mutabyaye. Mwuka arambwira ngo humura, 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 banza unezererwe umwami wawe wakumeneye amaraso. Numara kumunezererwa wibuke ko yaguhaye urugo abandi ntarwo bafite, bigutere kunezererwa. Wituka Imana, mbabara, wituka Imana, wituka Imana. Kwivovota no gutuka Imana, kwiganyira no gutuka Imana. Uhakanye imbaraga ze, uhakanye ububasha bwe. Emera kugendera munsi y'ubushake bw'Imana. Niyo yazibye indi byara ya Sara, ariko igihe kiragera iziburira byara. Izera ibyo, izera ibyo. Iyahaye Sara umwana, nawe yaguha umwana, kandi ukanezererwa, ugaheka, ukagubwa neza, tukaza kuguhemba dufite umunezero. Ukavuga uti cyagiye twarasenganye, Imana yumva gusenga kwacu. Ariko ni igihe cy'Imana ishize ku buzima bwawe, ni igihe cyawe, cyihanganiremo. Igihe cyo kubyara ni cyiza, uzaba waritwaye mu gihe cyawe neza. Imana igushoboze, Imana ikwambika imbaraga, Imana igushoboze, Imana ikwambika imbaraga, Imana iguhe kubitera umugongo, Imana ikuzuza umunezero wo kunezererwa papa. Nusenga wikomeza kwituka, oya mubwira uti ndanezerewe nk'iki gihe ndimo, ariko menye neza ko hari ikindi gihe uzaza gusimbura iki gihe ndimo. None se kubwiza Imana ukuri ni ukuye? Ko hari ukuvuga ukuri kuri mu mutima wawe. None se ukuri dukeneye gutunga mu mutima ni ukuye? Ko hari ukubwira Imana ngo twuzuye umunezero kuko ibyo wakoze birakomeye kuruta ibiri imbere. Niki Imana itwifuzaho? Urakoze papa, urakoze ko uri umubyeyi. Icyubahiro kibi cyawe mu izina rya Yesu Kristo. Nyemerera turi gusengana uyu mwanya, nyemerera turi gusengana uyu mwanya, fatanye nanjye ishimwe. Dushima Imana ko ari umubyeyi, dushima Imana ko ari umubyeyi. Ubwira Imana ngo uyu mwanya tugiye kuzirikana abarwayi. Fata akanya ko gusengera abarwayi. Fata akanya, umurwayi yarwaye, hari igihe umutima we wagiye kure y'Imana, hari igihe umutima we wuzuye amajune n'amaganya, hari igihe umutima we wuzuye kwiheba. Fatanya nanjye uyu mwanya tuzamura abarwayi. Nubwo urwaye zirikana undi urwaye. Nubwo urwaye aho uryamye mu ibyo bitaro hari abanze kuba bahagera byaranze, amafaranga yabashizeho, amafaranga yabashizeho, wowe ubashe kuharyama, wowe uryamye mu rugo hari abaryamye mu bitaro, wowe uri muzima fatanya nanjye dushima Imana, tubwima twamenye ineza yawe, turagushimye ko turi bazima. Ariko data hati turi imbere yawe n'imitima yacu yose, data tuje imbere y'ubwiza bwawe, tuzirikanya abacu bababajwe n'umubiri, tuzirikanya abacu barwaye. Data turabasengeye kuri uyu mwanya. Uyu mumama ararwaye, uyu mukecuru ararwaye, indwara yimaranye imyaka, uyu mupapa ararwaye, iyi ndwara yimaranye imyaka, uyu mukobwa arwaye igifu, uyu mukobwa arwaye, hari abarwaye indwara z'imigongo zanze gukira, hari abarwaye indwara z'imitsi zanze gukira, hari abarwaye indwara zo mu nda zabigizeho karande, hari abarwaye imitwe yanze gukira. Ariko tuzi abo wakijije, twamenye abo wakijije, dore abatanze amashimwe ku migongo yari barembeje, ku mitwe yari yanze gukira, ku mitsi yari bagoye, mu nda hari haranze, ariko waragaragaye, uragaragara, urakiza nk'uko wakijije Namani ibibembe. Kandi byaramuvunaga, kandi byaramugoraga. Namani niwe wari uzi imvune y'ibibembe bye, nubwo yari umuhanga, nubwo yari akomeye, ariko yari afite indwara yamuzonze. Dore aba bafite indwara zabazonze, nta wundi mutabazi, nta wundi murengezi, nta wundi muntu n'umwe wabarengera, nta wundi muntu n'umwe wabarengera, ariko uri umurengezi ubasha kubareberera. Bagirira imbabazi data, bagirira impuhwe. Bagirira impuhwe abari mu bitaro, abari mu ngo, abari mu ngo data, babuze uburyo bwo kujyayo, ababuze uburyo bwo kujya kwa muganga, abagiyeyo bikanga. Data ineza yawe, ineza yawe data, ineza yawe, ineza yawe data, ni wowe wenyine wabasanga ku bisasiro byabo, Ni wowe wenyine wabasanga ku bisasiro byabo ukabagirira neza. Turabasengeye, turabazirikanye uyu mwanya. Abarwaye indwara zidakira, ubasha gukiza kanseri, ubasha gukiza sida, ubasha gukiza indwara zigize nabi, tugafatanya amashimwe nabo. Data Nyiringabo Imana, turi imbere y'ubwiza bwawe, twumvire, cyareze ugutwi gusenga kwacu, twakiriye kwizera, turizeye uyu mwanya Data, turizeye uyu mwanya Data, turizeye uyu mwanya, twizeye ineza yawe, twizeye ineza yawe. Urakoze Data, urakoze kubwo gukiza abarwayi, urakoze kubwo gukiza abarwayi, urakoze kubwo gukiza abarwayi Data. Icyubahiro kibi cyawe, kunesha kuba ukwawe, kuko uri umubyeyi. Mu izina rya Yesu Kristo. Umuntu turi gusengana uyu mwanya, twibuke abantu bose bababaye, ari abari mu nzu z'imbohe, ari abapfakazi, ari imfubyi. Nyemerera uyu mwanya nubwo unezerewe, nyemerera uyu mwanya nubwo ufite umunezero wawe urimo, ufatanye nanjye kubwira papa, uyu mupfakazi ntafite kivugira, uyu mupfakazi ntafite kirengera. Ongera kwigaragaza mu rugo kuko uri umubyeyi. Menya ko neza ari wowe papa w'abariya bana, menya neza neza ko ari wowe papa w'abariya bana, ni wowe wenyine ubareberera. Bakeneye minerivare, ninde wayibaha? Bakeneye ubavugira akabambika, bakeneye ubaha ikintu cyose umwana yifuza ku mubyeyi. Erega twarakubonye utubera papa, aba bana barifuza kubabera papa, kandi niko kuri, kuko ni wowe papa bareba. Aba mama bariba ariko ntago bibana kuko bafite umugabo wabo, ni wowe warabyemeye. Ese wakwemera ko urugo rwawe ruburara? Ntago wabyemera. Ariko Data, hagarara mu ijambo ryawe uko warivuze, tuzamura amashimwe. Urakoze. Ibuka baraye ku muhanda, erega nabo bararemwe, niwe wenyine ubazi. Bavuganire, bavuganire, nta wundi babavuganira. Reba uyu mupapa uri wenyine, umugore yamutanye abana, hari igihe bimucanga kenshi, umutima wuzura agahinda, kwihangana bikamunanira. Ariko tera umutima muri wowe kwihangana, kuko nta wundi wamuha kwihangana. Nanjye ubwanjye sinabimuha, simbibashije. Mama wamubyaye cyangwa se wamubyaye ntabibashije, n'abana babana ntibabibasha. Niwe wibuka agahinda umugore yamuteye, uyu mugore yibuka agahinda umugabo yamuteye. Ninde wundi wamuhumuriza akamuha ibyiringiro by'ejo hazaza? Aba bantu bakomeretse mu rukundo, ninde wabahumuriza ko imitima yabaye akahebwe, bazi ngo nta rukundo rubaho? Ariko urukundo rubaho ko rwahereye kuri wowe. Bamaze kwiheba, bamaze kumva ko nta rukundo ruriho, bahumurize, bereke ko urukundo ruhari, bereke ko urukundo ruhari Data. Urwo rukundo rwawe ubakunda, bereke ko ruhari, barusheho kugwira no kwakira urukundo rwawe. Ndeba Nyagasani, reba abo ngabo, reba aba basohowe mu nzu babirukana, reba ukuntu babishyuza babatesha umutwe. None se hari undi wundi, hari undi wundi wo kubarengera utari wowe, usibye wowe? Urakoze papa, urakoze icyubahiro kibi cyawe. Buri umwe wese abona ineza yawe inyura mu maso ye, mu izina rya Yesu Kristo. Aba bashonje ninde babagaburira? Aba bashonje ntabwo ari ukwiyiriza, oya, barashonje. Aba bambaye ubusa, bambaye ubusa. Aba bacuruza bikanga, bakeneye kubona inyungu. Erega buri wese afite uko umutima ukwifuza. Aba babana n'ubumuga se nuzi imvune yabo mu mutima, buzuza umutima unezerewe kandi unyuzwe mu izina rya Yesu Nyiringabo. Urakoze wowe turi gusengana uyu mwanya, gira umutima wuzuye, fatanya nanjye gusengera igihugu. Reka dufate akanya dusengere igihugu cyacu. Erega igihugu nicyo cyakubyaye, erega igihugu nigitera imbere nawe uratera imbere, erega igihugu niba gifite amategeko kigenderaho nawe arakureba. Igihugu gisengere igihugu. Ijambo ry'Imana rivuga ngo nzaguhera umugisha mu gihugu, ntabwo izaguhera umugisha ishanga, ntabwo Imana izaguhera umugisha w'abandi. Imana iravuga ngo nzaguhera umugisha mu gihugu. Sengera igihugu cyawe gikomeze gutera imbere, kibona abaterankunga bazaza gutera inkunga, nawe bazagutera inkunga. Sengera igihugu kibona umugisha, ikaritsiye yawe ibona umugisha. Ijambo ry'Imana rivuga ngo nzaguhera umugisha mu mudugudu, uwo mudugudu wawe utuyemo uwusengere. Bose nibakira naho wasigaramo wenyine bazakwishyurira mitiweli. Sengera igihugu, sabira umugisha igihugu cyawe. Tangira gusengera igihugu cyawe nonaha, nigitera imbere nawe uzatera imbere. Ubuyobozi bwose bushyirwaho n'Imana, naho umuyobozi yaba agukoshereje musengere, wimuvuma, wimutuka, musengere Imana imuhe ubundi bwenge, imwagure, imuhishurirwa ridasanzwe. Sengera abayobozi bawe, sengera abayobozi mu gihugu, sengera abayobozi mu mudugudu, sengera abayobozi aho utuye. Niba hari ukurenganyije wimuvuma, nawe ni umuntu, musengere. Ntukamere nk'abapagane b'isi, ntukamere nk'abataramenya Imana. Abo nabo tukwiye kujya tubazamura buri munsi, tukabasengera kugira ngo barusheho kumenya Imana. Wituke umuyobozi wawe naho yakora amafuti angana iki. Imana yemeye ko hajyaho ko wowe utagiyeho ngo bagutore, ko we batagushizeho, uwo bakamushyiraho. Ni umuyobozi wawe, arakuyoboye, musengere. Kunda igihugu cyawe, ugisengere, ucyatureho amagambo mazima. Watura abaterankunga baza ari benshi, abantu bazana umugisha mu gihugu, abantu bumva igihugu cyuzuye umugisha bagikunde, nibaza kugisura muhure nawe bagusuhuze, ubagirireho umugisha. Umwana wawe azige mu ishuri rikomeye mu iki gihugu, amashuri akomeye abe mu iki gihugu, ibitaro bikomeye bibe mu iki gihugu. Uzivuriza hano utagiye kure, utagiye imahanga, utagiye ishanga. Ahubwo bazaze mu Rwanda, bazaze mu Rwanda. Sengera igihugu cyawe kuko nicyo Imana izaguheramo umugisha. Kunda igihugu cyawe, ugisengere, ugisabire umugisha, ucemo umugozi mubi wose wazamuka, umwuka wose wagambirira kuzamura imigambi mibi ku gihugu, ucagagure. Sengera abayobozi. Data, turi imbere yawe, tukomeje kuba imbere y'ubwiza bwawe. Dusengeye igihugu, duha abaterankunga b'umugisha, uduha abashoramari benshi bashore mu gihugu, dukomeze kugira kirima nziza, abaje mu Rwanda baruhukiremo, bakiriremo, amasengesho agwire kandi amasengesho mazima. N'abo bose baze batugana, abayobozi bacu ubwe ubaye guhuza mu mudugudu tuwuteze imbere, mu mudugudu dutuyemo, makaritsiye dutuyemo, uduteze imbere, uduha umugisha mu makaritsiye, tuba icyitegererezo, tuba icyitegererezo cya bose, cya bose. Uduha umutima wo gukunda igihugu Data. N'abatagikunda bariyo. Oh. Data, ubaho urukundo rwo gukunda igihugu. Urakoze Data. Umuyobozi w'igihugu turamusengeye, umuyobozi w'igihugu turamusengeye. Data, umuyobozi w'igihugu turamusengeye, umuha ubwenge bwinshi bugwire kuri we, umugwizeho ubwenge bwinshi, umunezeze n'umuryango we, umunezeze n'abo akorana muri guverinoma, ubuzuze urukundo rwawe, ubuzuze ineza yawe, bakomeze kuzura umunezero mwinshi, kandi uko umunezero wawe ugenda ugwira, ugenda usakaba mu bo bayoboye. Data Nyiringabo, uri igitangaza, ndetse n'umutima wanjye urabihamiriza. Imitima yacu irahamya ko twabonye ineza yawe. Iki gihugu rero Data, turifuza abaterankunga b'umugisha. Ahora yicaye Data, mu nzego zose z'ibanze, Data Nyiringabo, ubagwize mu rukundo no guhuza. Kandi Data Nyiringabo, buri wese mu nshingano ze umuhe kugwiza ukuri. Turabasengeye abayobozi bose b'igihugu, bose turabasengeye kandi tubatuye umugisha wawe. Urakoze kuri umubyeyi, kandi urakoze kuri umunyembabazi. Icyubahiro kibi cyawe, kunesha kuba kwawe, kandi uhereye none ukageza iteka ryose, imitima yacu igucire bugufi, kandi imitima yacu yuzuze kwizera no kunesha. Urakoze kugeze neza, urakoze kubw'umwanya wose uduhaye wo gusabana nawe. Ibi ngibi ntabwo ari iby'umunsi umwe, ntabwo ari iby'akanya gato. Data, tukiri mu isi dukomeje ibihe byo gusenga, tukiri mu isi dukomeje gusenga. Urakoze Data, icyubahiro kibi cyawe, kandi kunesha kuba kwawe. Wakoze kubw'umwanya wose waduhaye, wakoze kwemeye gusabana natwe. Abo twabanye bose ubaho umugisha, buri wese unyuze ineza ye, ineza yawe inyure mu maso ye, kandi uhaze kwifuza k'umutima we, kuko ari ijambo ryawe ribivuga. Urakoze Data, mu izina rya Yesu Kristo, mu izina rya Yesu Kristo. Tubyambaje twizeye kubikoze, tubyambaje twizeye kubikoze, tuzi neza kubikoze, ko mbere ya byose twabanje kukwizera nk'umubyeyi kandi ubasha gukora byose. Mu izina rya Yesu Kristo Nyiringabo, mu izina rya Yesu Kristo Nyiringabo. Urakoze, urakoze. Amen, amen. Rindutira byose, kandi ibyo mfite byose nabihawe nawe, nahinduriwe amateka kubw'amaraso ye Yesu. Ahora yicaye ku ntebe y'ubuntu, ahora yicaye ku ntebe y'ubuntu, niwe mpora ndirima, ngahora nirata, uwasanze nyotewe akamara inyota, uwasanze nyagiwe akambera ubwugamo, ahora yicaye ku ntebe y'ubuntu, nukuri ahora yicaye ku ntebe y'ubuntu, ahora yicaye ku ntebe. Ahora yicaye. Imana ibahe umugisha, mwakoze mwese abo twabanye mwese, Imana ibahe umugisha, Imana ibanezeze, Imana ibagirire neza, kandi Imana ihaze kwifuza kwanyu, kwifuza kw'imitima yanyu, Imana ibanezeze. Ni ukuri. So, nta yandi magambo yandi menshi twababwira arenze usibye kuvuga ngo Imana ibahe umugisha ko mwakoze kubana natwe, mwakoze kubana nanjye muri aka gace kose twabanye. Imana ibahe umugisha kandi Imana ibanezeze. Birumvikana ko mwagize kwitanga gukomeye, ntago ari ibintu byoroshye kuba twagera aya masaha, ariko aya masaha Imana ibaha umugisha. Ndabanezerewe cyane rero, kandi nishimiye ko twagiranye ibihe byiza, kandi ibihe byose twagiranye byari iby'umunezero, ko twagiranye ibihe byo gusabana na papa. Kuri mikoro rero yari Ikuzo Emmy, birumvikana. Imana ibahe umugisha. Niba ushaka kumpa message y'uko twagiranye ibihe byiza, cyangwa se niba hari icyo Imana yakoze, kandi niba uzi neza ko ufite kwizera, komeze gufatanya nanjye, nyandikira aka message kuri 0782 60 50 44, 0788 60 50 44. Umbwire icyo Imana ikoze, nicyo nifuza kumbwira, kandi nzi neza ko byanze bikunze hari icyo Imana yagennye ku buzima bwawe, kandi hari icyo iri buze kuguha. Birumvikana rero, amasaha tugezemo ni amasaha benshi baba bananiwe, ni amasaha benshi kubyuka biba byabananiye, abandi ni amasaha kuryama, ni ibintu biba biri aho. Ariko aho muri hose naho muherereye, mbabwire ko mbakunda, kandi mbabwire ko igihe cyacu ntawe ugihagarika. Ni Imana yaduhamagaye kugira ngo dukomeze kuba mu muhamagaro. Reka mbabwire ko rero ntago duhagaze, nta nubwo ducogoye, kandi nzi neza ko aho tujya n'aho tuzagera ni heza, ntago ari ahabi. Aho Imana igambiriye kutugeza ni heza.